wowe gospel artist uri gukora indirimbo kubera ko kanaka nawe yasohoye indirimbo ni akazi kawe kabisa ntago biri gospel ntago biri mu bukristo kora ikintu kuko Imana yaguhamagaye yaguhaye ubutumwa ugeza ku bantu bayo ubikore numara kubikora ibindi birekera Imana ikindi menyekanisha ubutumwa bw'Imana niba usohoye indirimbo yimenyekanishe mu buryo bwo kumvikana shako ushaka kugira ngo ubutumwa bwayo bugere ku bantu batari uburyo bwo kumvikanisha wowe Shalom shalom guhaye kaze wowe turi kumwe kuri Shilo TV mbere ya byose mbaje kubashimira mu tubana umunsi kundi wowe utarakora subscribe na kubiza ko wayikora nkuko bisanzwe muri kumwe nange Jackie Flower uyu munsi rero nta gusanzwe kuko Shilo TV yabasezeranije ko izajya bagerera kure ku bakunzi banyu mu mirimo yabo ya buri munsi uyu munsi rero ni surprise nabategura umuntu udasanzwe umukunzi wanyu mwese ariwe producer Nicola twamusanze mu kazi kiwe uyu munsi rero niwe tugiye kuganira ukamenya ngo producer Nicola ni muntu ki reka rero ndeke kubatindira nkuve imbere ya televiziyo yawe kureba Nicola aho ari mu mirimo ya buri munsi murabona ko ari busy hari ari mu kazi nje kumureba rero reka nze tuganire mumenye ngo Nicola ni muntu ki muraho hajya ntago bakira mukanya yewe ya nigutyo ni karibu okay murakoze ariko turabanza tunakaraba ingira ngo eh urakaraba urakaraba hariya wose shetwe ahite kare ahasukaraba emwe ibintu nibyoroshye covid yarabizanye nibyoroshye Nicola umeze neza eh turatumeze neza imyaka myinshi imyaka myinshi kabisa nkuko mubibona uyu ni Nicola turi kumwe producer aho twamusuye mwese mwibazaga se Nicola yagiye he Nicola arahari ndahari cyane ntari umuntu hari nkanjye sahubwo ndahari cyane Nicola arahari wenda watangiye wibwiye neza wagukurikiye twababwiye ko ari Nicola ntibazi ngo Nicola ni muntu ki ntibazi ngo ni Nicola nde ya karibu urakoze Nicola ni umugabo ukijijwe ndubatse mfite umugore umwe n'abana babiri nsengera kuri New Life Bible Church bo nkora ibyo gutunganya amajwi audio production nkuko mubireba ni ibintu natangiye mu mpera za 2006 niyo nibuka neza ariko nanone nyuma y'ibyo ndanaririmba nubwo abantu batabizi wenda benshi ya nibyo byanjye murumva Nicola uretse abantu bamuzi ko ari producer ananaririmba uraza no kuduha kapela bo turabireba okay Nicola wenda abantu benshi bakuzi kuba uri umuntu utunganya indirimbo nyarwanda ndetse no kuba nawe uri umuhanzi ese ibyo bintu byaje bite urakoze ibi bintu rero byaje niga muri troncome niba nibuka neza njyewe nakundaga ku bintu byo kuririmba nkakunda kubona abandi baririmba nubwo ndi icyo gihe nta bantu barimbaga ari benshi akenshi habaga ibintu by'amakorari abantu barimba ku giti cyabo hari nka yemewe w'Imana gusa no muri sekira hari abandi ubwo hano ubwo icyo gihe byari ryari 2001 2002 so noneho hari ukuntu najyaga nkubita ingoma nkako akunda umwarimu aba yakererewe kuza cyangwa se yarwaye yavuze ngo ntaza ya ibyo twita gatali bresas ubundi nkajya kuri pipitre nkakubita ingoma nkavuza ingoma kabisa mu gihe abandi bari kudiranja ari mu bindi byabo bateretana nyina aho hafi n'iki urahize ibyo muri secondaire njye nkajya kuri pipitre nkavuza ingoma hakuru najyaga numva indirimbo za icyo gihe haragezweho Craig David na R. Kelly mbo mu bari bagezweho icyo gihe njyewe numvaga banyinspiye cyane umuziki yabo nabaga mfite udukasete twabo ko icyo gihe bya CD ntabwo byabaga bihari none nataha muri pose nari umu externe nyine nataha muri pose nkarya vuba vuba nariza nk'iminota nka 20 nkajya ku karadiyo hari akaradiyo nari mfite nkashyiramo kasete nkumva kabisa mbikunda cyane ubundi nkagenda naborotse ingoma ukuntu bazikoraga nkabicura ubundi ukajya kuri pipitire ugakubita kubita kabisa ariko sinkamenye ko ari cya kintu cyo kikurimo yego kigenda kibaninga muri wowe nyine utazi kuzanabikora
bunoneho bizana no kusa nibigabanutse ngiye muri secret superior icyo gihe nange muri nigaga ibintu bisa nibisaba umwanya wo kwiga kugira ngo byito nize science biochimie bisa nibigabanutse ariko none no biza kongera kugaruka ndi kujya gusoza secondaire muri 5e 6e gitangira none nibwo twakoze groupe nashinze groupe yitwaga Heman's group nigaga igaheni groupe scolaire gaheni Heman's group icyo gihe narimbanagamo nabandi bamwe na bamwe na The Ben twiyeza kuririmbanamo noneho hakaba n'indi icyo gihe twari groupe nyinshi hari he niya Tom Close icyo gihe yitwaga Afro Saints nawe yarafite groupe gutyo yarimvagamo ndangero ari groupe tugendana kuri tuyaturimbana niho byazamukiye cyane kuko nashoje secondaire muri 2005 nibwo nahise njya muri studio bwa mbere mu mpera zayo muri December dukora akarembo ka mbere niyo groupe yabagamo niyo groupe nabagamo dukora akarembo ka mbere mbo nyine nk'abantu bagitangira biratuvuna ntibyageraho bigiraho bigera abandi nabo bitabajya mu nshingano groupe ntiyakomeza ahanini twahora ko twaba turi mu ishuri ariko tujya mu buzima bwo hanze abantu benshi bajya mu byabo nyine birapfa ako ngiyewe nkomeza kubikunda ngerageza kugenda nkora hari uturimbo nka tubiri nakoze ndi ngenyine hari n'indi nakoye na The Ben hari n'indi nakoye na Emma Nice kera tukimwita ngo nimama sura cyazibuka ntago nazibuka ntunazimbaza nuzimbaza urabuneje ibibazo ntago nzibuka pe nk'akamero ndinshaka kwibuka ariko amagambo wapi bikanga bise habashize igihe noneho rero nyuma nibwo naje kujya njya gukora indirimbo nkabona biri kumvuna nkabona birampenda nkabona tabasi ibintu kuki ntabyiga nibwo naje aha hantu turi niho nigiye bwa mbere muri Demesis gutyo nza kureba umuntu twa Emile Nzeyimana papa Emile araza ari umuntu wanje arande bavuga ati ko ngiye mbona wabikora ibi bintu ati cara hano ndakora nyine ntangira kubyiga gutyo niko byagiye biza ndabikunda Imana iramfasha nyine ndabimenya nyine birangira nyine bibaye kariyeri yanjye ya buri munsi abone tukiri mu rugendo rwa muzika nicyo barishimiye mu myaka yatambutse yashize ikintu cy'ambere naba narishimiye no gukora ibyo nkunda buriya mu kintu cy'ambere umuntu yagira mu buzima bwe no gukora ibintu ukunda bikarenza no kugira icyo bikuzanira mu buzima bwawe mu kubaho kwawe ubwo ndavuga cote financiere ntago nta kindi kintu nzi nkora kingaburira nk'uko nabivuze mu ntangiriro ndubatse famiye ndayitunze bo icyo kintu kiba ari cyiza cyane kiba ari cyiza iyo ukora ikintu ukunze kikanakuzanira ubuzima nicyo kintu cya mbere numva nishimira mu buzima bwanjye Hari abantu wenda hanze abashaka kuvuga ngo aba DJ aba producer bakumva ko ari abantu mbese bakabafata mu ukundi kuntu bakumva ko ari abantu kuko hari abantu babikora wenda bakabikora nabi bigatuma bitanga isura mbi ese uyu munsi none niki wenda wabwira aba bantu babafata ukundi kuntu bakumva ko ibintu mukora ntacyo bibamarira bo burya buri muntu wese agira ikintu imaje ku kintu biturutse kuri experience yakuyemo ngewe ntago nabarenganye buriya bafite uko babibonye cyase bararebye igice kimwe cy'inyanja batararebye ikindi kuko nk'ubwo ntago we niba avuga ati aba producers DJs n'abaririmbyi wenda akenshi badushyira mu gatebo kamwe akavuga ati bariya cyane cyane bikava no ku myumvire y'umuryango nyarwanda uretse ko biri kugenda bishira ugasanga wenda nk'umuntu aravuze ati bariya nta kintu kiba kirimo nta murimo ntaki mu by'ukuri hari ukuntu aba yarabibonye ku ruhande rumwe ntago namurenganye natwe hari ukuntu dutanga isura yacu mu buryo budafatitse tandukanye n'uko byakabaye ugasanga wenda niba hari nk'umuntu ukora amafaranga cyangwa se ntacyo ugeraho cyangwa se wenda amafaranga yawe ntumenya no aho uyashyira cyangwa se wenda no mu gukora kwawe nawe nturi serie icyo gihe umuntu uzaza nyine akakubona azavuga ati bya bintu nta kigenda ariko ngiye mu by'ukuri kuri experience ngiye mbifitemo ntago ndagera ku nzozi zanjye mu buzima nshaka gusa nizera ko nzazigeraho mbese ufite target ibi bintu byinjemo ufite target runaka mfite target mfite nyigeze nko mu gice ntago ndagera nyigeze nko mu gice hani target iremereye cyane ntago nayivugira ha wenda nzayivuga nayigezeho kuko ni byiza buryo kuvuga icyo wagezeho
bitarageraho singombwa ko abantu babimenya kandi niyo nabigezeho sinangombwa ko babimenya ketse yo hari igihe buryo kubafasha kubinspira kujya nabo ushapeninge ntuze yabo ambitions zabo ariko target mfite yindiremere n'inyigeraho kandi ko nzayegeraho imana izamfasha no kuri imana izabigufasha ntago ro nzayegeraho nagiye gukora kandi kazi kuko mu myaka mfite wenda ntari buvuge ntago mfite umwanya wo kujya gushaka indi career urumva ubuzima ni bugufi ubuzima bubugenda nubwo twa tugira ngo wenda ngo turacyari bato cyasegize gute ubuzima bwaje umuntu aba yashaje rero icyo gihe uko bigenda ugumaho waruri ahubwo ukavuga uti ko bitari kugenda ndabigenza gute uka adjustinga rero nicyo kintu ndimo mbabarire bandetse gato noneho icyo gihe uko bigenda wowe ureba uburyo uratwara ibintu bundi kugira ngo ugere kuri target yawe rero ntekereza ko ibi bintu ni ibintu byiza nabantu babashaka kubijyamo nabagira nabahaye courage yo kubijyamo ariko bakagira discipline n'ibintu bisaba discipline cyane discipline y'umunota ku munota kugira ngo ugire icyo ugeraho ni ukuvuga ngo nk'ibintu byose naba naragezeho bike nagezeho nabigezeho mvunitse cyane Mundi ntacyo umuntu yagira atavunitse. Vuba hangaha umwishize duheruka kubona hari indirimbo washize hanze. Ese ubwo ntiwaba wenda wagarutse mu muziki nk'uko urumva watangiye bigera igihe urabiparika. Ubu ngubu vanga indirimbo duheruka kubona washize hanze. Ese ubu ntiwaba ugiye kugaruka mu muziki nyabyo noneho ukabyinjiramo? Mbo. Ni nk'ibyo. Ni nk'ibyo ntago wenda ari ukuvuga ngo mbyinjiremo cyane. Ndi umuhimbyi w'indirimbo ziramya Imana. Nagiye mbigira kenshi wenda abatabizi siri benshi babizi ntago nakeza ko ari benshi babizi ko naba narigeze kuririmba mu myaka 10 ishize nararirimbaga kandi nari mfite show nakora na concert nakoze icyo gihe hari mu 2009 concert wakoze yawe cyangwa watumiye wow natumiye abantu ntago bantu so ukuntu byagenze rero iyo concert nyikora hari impamvu nyinshi zatumye mvuga nti kame mfashe pause nubwo wenda atari pause yagomba kungana gutya imyaka 10 irenga ariko narafashe pause kugira nitekerezo umenye uburyo nkora kariyeri yanjye yo kuririmba rero narayize ndayiga neza ubu hari uburyo ngiye kubikora bundi nkanjye nyine nayobowe n'Imana nyine so rero nta birasa nkaho hari byo ndasa n'uwagarutse ariko sinshaka kugira ngo none mbigaragaze cyane uzabigendamo gake kugira bitagira ibyo byangiza wenda se nk'umuntu urumva ni impano ufite muri wowe ese waba ufite n'impano wenda nk'abantu batabizi badukurikiye waba ushobora kuba wakwandikira nk'umuntu indirimbo cyangwa ese inspiration yo kugira ngo wowe usohore indirimbo ubundi biza bite kwanze bo ubundi ngiye ku bwanjye wenda abandi bose bagira uko bagira izo inspiration ngiye iyanjye ukuntu biza nshaka kuba nice nka gutya nkumva akantu gasoundinga mu mutwe wanjye kagakomeza kaza nka kirengagiza niko bikunda kungendekera none naza gushira nk'isaha ndi mu bindi bintu nkumva karagarutse cyo gihe mitamenya ko ari gihangano gicyo ari indirimbo nshya bitanyandika icyo gihe noneho namara kuyandika wenda ishobora kuza ari amagambo gusa kandi yo bije ntago ari ibintu biza ari bitinda biza ishobora kuza nk'indirimbo yose nkata nyandika ako kanya meze nk'umuntu uri kundikta nyandika nk'umeze nk'umuntu uri kundikta yose igahita irangira cyangwa se hakaza melody icyo gihe ari melody nayo iza ari melody y'indirimbo yose bo melody wenda hakunda kuza duce duce ariko amagambo akenshi ngiye nayagize akunda kuza ari indirimbo yose nk'indirimbo ngiye gusohora yo ifite ubuhamya bw'uko nayibonye mu nzozi insinziriye ndota turahantu turi kuyiririmba uryamye usinziriye biraza tu ngo twari abantu benshi turi kuyiririmba iza ari na melodi n'amagambo ndabyuka mu ijoro hagati mbwirwa ko ari indirimbo nshya ndayirekodinga kuri telefone nuko guko yaje so niko bikunda kumera iyo nasohoye ubushize yo yaje muri lockdown nari nicaye mu rugo ku mugoroba haza melodi mugende kuyirekodinga naje kurekodinga n'amagambo aza mitanyandika yose so no abo bantu rero niwe bakuritse gato wenda se duherera kapera kuri iyo ndirimbo waba warasohoye bwa mbere akantu gato wenda reka nkubwire Jack uri inshuti yanjye ariko impamvu ntawe utanga kapera isaha zigeze ahantu mba ntago mbitinye ariko muri shoye butanda yikwemereye uzi impamvu mbo hari uburyo hari ibyo nkiri gutunganya muri jyewe
ntabwo nditayari kwa nago nditayari ariko ari wakapero utanza ubutanza kugenza uzayirimba yose uhagaze uzayirimba uhagaze okay nacyo reko ndadukomeze wenda kuri business ukora buri umunsi kundi nke kari business u producer nke kari business mukuru umunsi kundi wenda nizi mbogamizi uhura nazo umunsi kundi kuko uhura n'abantu benshi batandukanye nizi mbogamizi uhura nazo muri iyo business ukora kunyura ibitekerezo bya buri wese unganye ni ikintu kigoye cyane buri wese unganye n'abandi bapresenta ndabizi ko icyo kintu bahura nacyo kugira ngo uzanyure cyangwa uza meeting expectations z'umuntu kuganye ni ibintu bivuna cyane binatuma n'abantu benshi buriya muri uyu murimo wacu babireka nange ni kenshi nagiye mvuga nti ndabireka nkabyuka mvuga nti nabiretse hari bagenzi banje rwose nka made between kuko niwe tuvugana cyane ko turakorana ni kenshi nagiye musezera nkabwira nti shaye ibintu ndabibarekeye ati sinzagaruka wenda akambwira ati ebana ntacyo ubwo nugenda uzansigira aka kantu cyangwa uzagiye ntabanzagwe hari giye twigeza no guhana itariki kabisa ati bivuye ni itariki ndabyuka za 11 computer ndabwira ni tariki 20 na nzaguha ibi bintu binibi nzaba nsezeye ejo bundi akagaruka ati none se kutamenye kugihari kugihari kutagenda nti oya byihorere mwana byanze ibintu ni atari buri ibintu bifatanye n'ubugingo na soul yawe kubera kabiragoye rero ku meetinga expectations z'abakiriya bose baba bakugana ni ibintu bivuna cyane uhora ku buri gihe bakubwira ati ibi nibi rero bisaba kugira ngo ugire umutima wakira ibintu kandi ukihanga icyo kintu nicyo kintu cya mbere ki challenginze muri business yacu ikindi no kumenya ko buri gihe ntagomba kuba surrounded n'abantu ugomba kwiga kubyira igihe cyawe wenyine buriya kugira ngo producer mwiza no kwicara wenyine umwanya munini ukumva ukamenya ibigezweho ukamenya ibyo uraha abakiriya bawe kandi ukabyumva uri wenyine nge nshobora kumara nk'amasaha nk'atandatu nicaye ngenyine mu nzu ngenyine ni kenshi bimba ndi nko mu mixes n'ikimba ndi ngenyine uricara ukumva ntago bisaba wa muntu ntago ugomba kuba muntu ujarajara impande n'impande rero hari igihe bikuviramo abantu benshi buriya benshi muri murimo wacu hari igihe bibaviramo kwiheba cyangwa se kujya depression akadeprima ukuntu rero bisaba ko wimenya ukamenya ko ari akazi ukabyiga bikamenyana bikajya muri soul yawe wenda nk'umuntu uhura n'abantu umunsi kundi batandukanye hari abaririmbyi ba gospel mukorera mu bantu umunsi kundi hari n'abaririmba sekira mukorana ese ni iki mbogamizi cyangwa ni iki kintu ubona gituma indirimbo za gospel zidatera imbere nk'uko sekira y'uyu munsi itera imbere ntago navuga ko indirimbo za gospel zidatera imbere rero buriya ahubwo nuko wenda sinavuga gutera kuko iyo ugiye mu buryo bwo gukora ama concert aba gospel artist nibo bakora concert zi successful kurusha aba secular artist ibyo ni ibintu tuzi hano njye niko mbibona ahubwo njye ntekereza ko gusarura ku gospel artist gusaba igihe kirushijeho kuruta gusarura ku secular artist kuko uwo indirimbo zisanzwe nyine zikomeza zisanzwe zitari z'Imana ukuntu ahita asarura we ni bwa buryo bw'abantu ahita avuga ati ibi ni byiza ibi nibi ndakamutumira sibyo akamutumira kuri plaisir umutumiye akamutumira kuri plaisir yiwe ariko wa gospel bisaba ko abanza akubaka n'ubuhamya akubaka package akagira package nini kugira ngo nuramutumira wabikira no mugiri cadre y'abapasteri uzari umupasteri kujya atangira gutumirwa nuko afite package nini ntago umupasteri ahamagara mugenzi we muri eglise kuba kristu ba eglise aruje gupapira abakoze nabi rero ni umwanya bisaba umwanya ariko nyuma iyo maze kujya twabira nko kuri aba artiste ba Israel Mbonyi Pasiya Bizimana Eme w'Imana nabo barihanganya bagakora umwanya bagafata umwanya ariko ubona ko bibafashije ubu ngubu mu buryo bufatika rero nge ntekereza ko gospel nayo ni nziza njyewe ndayikunda cyane personally mbona ari nziza not only no kujya mushaka kugira ngo bikuzanire inyungu ariko burya ni ikintu cyiza kinagufasha kubaho neza gukora umurimo w'Imana gufasha imitima ya benshi nta cyiza nk'icyo ngicyo nihe nama wenda turikugana ku musozo wagira abantu barimba gospel uhura umunsi nawo umunsi kundi nabo n'abaririmba sekira inama wabagira hagati ubije bitandukanye ko ntago bahuje mpere kuba gospel
ngiye kubivuga nkanje ntihagire umva hawe producer Nicola uhura nabo umaje guhamenya benshi eh suko ikintu ngiye kuvuga gospel artist bijya bibaho kenshi hano muri studio umuntu akaza avuga ndashaka gusohora indirimbo kandi ngomba gusohoka ubu ngubu kuko nakana kasoye ingiye ibyo bintu kabisa nago biri gospel izo kese muhura nazo cyane akaza urugero ngiye Jackie nsohoye indirimbo ejo hakaza undi ati Jackie yakoze indirimbo ndashaka gusohora indirimbo ati umvisha indirimbo yakoze ati hari ukuntu twakwegera hariya urumva ibyo bi bese byabaye competition icyo cyo nago nagica ku ruhande oh ya ukuri niko dushaka kugira ibyo bakosora ivugiye wenda ubwo ushaka kugira burya ngo harya harya kakantu ngo rwamabinga harya ugize wikeka amabinga wikeka amabinga yarwa ubwo uwiketse ni kubabwira icyo kintu yes wowe gospel artist uri gukora indirimbo kubera ko kanaka nawe yasohoye indirimbo nakazi kawe kabisa eh ntago biri gospel ntago biri mu bukristo kora ikintu kuko Imana yaguhamagaye yaguhaye ubutumwa ugeza ku bantu bayo ubikore numara kubikora ibindi birekera Imana ikindi menyekanisha ubutumwa bw'Imana niba usohoye indirimbo yimenyekanishe mu buryo bwo kumvikanisha kushaka kugira ngo ubutumwa bwayo bugere ku bantu batari uburyo bwo kumvikanisha wowe kuko nabwo usanga avuga ati ibana ndashaka kumenyekana ndashaka ugasanga umuntu aje gukora nk'indirimbo ya mbere hano gatavuga ati ndashaka mu mezi nkangaye nkora konsere atari hariya muri Kigali Arena urumva umuntu deja we ari kwireba ntago ari kureba ubutumwa agiye gukora nta nubwo rega burya abisirayeli bahaguruka bakava muri Egiputa bagiye mu gihugu cy'isezerano Imana niyo yagiye bagenera inzira bacamo bamaze no kugenda bayibabaza bigomeka bayicumuraho cyane niyo yabafashikana abazengurutsa mu butayu igiye kiriyongera bo baravugaga baricaraga bakamba amahema yabo sibyo igihe cya gicu gihagurutse kigiye akaribwo bahaguruka urumva kuba barazengurukiye kuri gicu kigahaguruka bavuga ati nibwo tugiye Imana ni kwiyobora ntago ari urage uri settingira map y'ahantu giye kujya mu murimo w'Imana so ngiye nicyo nababwira rero wenda nibyo ngibyo ibyo umuntu yagiye inama ni byinshi buri wese agirwa inama umunsi ku wundi mbo kubasekirabo icyo navuga bobo bijya bingora kubagira inama kuko urumva sinyikora ngewe nubwo nyikora muri production nayo kandi ntago bikiri cyane ariko sinyiririmba ariko ndespekta nubaha ibyo bakora kuba impano iri mu muntu impano burya ikintu udashobora zacyubahe sinashobora kugenda hariya ngo ndirimbe uko baririmba ngurape oya ntago nabishobora urumva rero ndabyubaha tu icyo ngiye nabagira inama ni ukukomeza kuzamura umuziki woshyira kuri standard international birimo biraza mu by'ukuri pe umuziki wacu aho ugeze uri kuzamuka ikindi ba fan tuning aho gato ya ka message bari gukora muri iyi minsi na ntawe ndi butunga urutoki ubwo nyine bivuze nyine nk'umu gospel ga yes ariko mu producer ubana na umunsi kuwundi ubana na umunsi kuwundi babe more creative ibintu bigende biza ari byinshi binafite ubudasa ariko mu by'ukuri ni byiza pe birahantu heza umva karite imiririmbira abarimbyi baje ni benshi bari kurimba baraperi barapa ni benshi ntekeza ko dukeneye kureba cano twanyuzamo ibintu kugira ngo bijye kuri marché international kuko ni byiza bo ndumva ari ibyo ngibyo Nicola no kuri atanze message ku bantu bagiye batandukanye ndibaza ko nawe uri bukure makawe wenda tirugana ku musoza Nicola nge ndifuza ko rwose wabwira nk'akantu hakano ka ikidega warakoze mu buzima bwawe urumva ni byinshi ubuzima wanyuzemo ni byinshi cyane dega rero umuntu azigiyemo zibari nyinshi bari ibintu bya hatari mbo reka mvuge kuri dega imwe nakoze niga mu wa gatatu primaire nakoze dega tu primaire utinyaka ingahe uri ara tu primaire bonize nkiri muto sine mfite nk'imyaka nk'umunani gutyo umunani icyenda n'umunani ndabyibutse n'umunani icyenda aho ngaho mu wa gatatu primaire njye nakundaga ibi by'ama bandesine aho na bandesine ye tente iki nakundaga kubisoma cyane izi nkuru zishushanyije noneho rimwe umwana yigaga mu wa kabiri cyaye umwana naramuhoteye kabisa mane mbabarire yigaga mu wa kabiri afite bandesine ya tente yitwa ngo kiriya iriya edition ya tente ajya ku kwezi sinibuka noneho yari cyashasha ikiriho n'amashashi umwana yizanye ku ishuri ya noneho
kandi ke kuvuga ishuri atabakiraho yarababaye akazamera nabi akamenya ko ari wowe ariko naye mwishyura tuko narakosheje noneho ndayimutira hari muri recreation ndimutira wantije bandesine nkasoma nkaza gusubiza oya wapi naye ngutize wanze kunize naye ngutize ndamubwira okay sawa agenda ndamukurikiza amaso mbone ishuri tegeza ko nakoze misiyo yo kumenya ishuri yigamo nkamenya na pipitre yicaramo nahabika amakaye muri recreation hari muri pause ya saa sita ni cyagiye twikera nyina twigaga mu gitondo tugapose saa sita ni mugoroba tukajyamo na recreation ni mugoroba niba mubyibuka njya kwiga ariko mbere ya recreation nyima saa sita ntago nize pe nandi mu mpango ikintu ngomba kuyiba recreation yarageze ncunga igihe asohokeye amaze gusohoka naragiye agisohoka ndagenda njya muri pitre ndayiba ndayitahana atazi ngugiye sinanavuze basi byibura niba nana yimaze kwisomanya musubize nange nayigize yange tu kandi nagiye mbikora gutyo nyine ugasanga nakunda gusoma utuntu nkutwo nyine iyo natiraga umuntu ikina kakinyima nyine twaga imana imbabarire tu iyo ni dega kabisa nakoze njya uri umwana none ndashaka kumbwira dega ko ziri mukuru urumva ibintu nakoze uri umwana dega ko ziri mukuru umaje kumenya ubwenge ya dega nakoze ndi mukuru se ni nyinshi mbese bose ni bo ndimo ndashaka dega dega nazikoze ndi umwana tu izi mukuru ndi mukuru reka nzireke kuko ni hatari bo nyine abantu tugira amafuti yacu dukora tukagira ni byiza dukora ariko mu byukuri ndi mukuru maze kumenya ubwenge ntago nabaye umwana kubagana wenda ndetse na blague ntago nabaye umwana kubagana nubwo nyine muto n'utwo tunagize gutyo nk'utwo dutoya ariko mu byukuri ntayurebye ntabihari okay ntakirumva rakuze umenye ubwenge ntago aruki twaravuye kure no kuri Imana ishimwe wenda nikora uyu musore turagushimiye ku mwanya waduhaye ni benshi bagutegereje hano turi kubona ariko Shilo TV yahaye umwanya Shilo TV ndabashimiye cyane kandi Imana ikomeze ibagure murakoze cyane turagushimiye natwe kandi ubutaha tuzagaruka kugira ngo duhe ka kapera unahagaze kapera yanjye nzayikora neza cyane kabisa turagushimiye cyane murakoze ndabashimiye mwese twabanye kuri Shilo TV nkuko bisanzwe ndakubutsa utakora subscribe ko wayikora nawe wayikoze nkagushimiye umunsi kuwundi Imana ibahe umugisha ninjije Jackie Fram muri kumwe ndabakunda cyane.